yaradishingiro mutwumvira ku murongo w'ijana na garindwi n'ibice bitanu FM ndetse no kuri wa eshatu akadomo radishingiro akadomo com nge nitwa Nkuru za Pacifique ndi kumwe na mugenzi wanjye Peter Kereva Rutayisire. Peter, uraho neza? Uraho neza Nkuru. Amakuru y'iminsi? Amakuru ni meza. Icyumweru cyagenze neza? Icyumweru cyagenze neza. Impeshyi si igicumbi. Urabona ni ibisanzwe. Mu mpeshyi nyine izuba riba ari izuba. Nta kundi wabigenze. Nta kundi wabigenze. Maze iminsi mbona impapuro z'umuhondo zisukiranya zimaze kuba ebyiri. Ejo bundi nabonye wasake baramubaye bamuruhukije gato, ndavuga ntirwasanga wenda hari ibibazo bitari kuzamo neza cyane. Mazi ntabwo mwayabonye? Biriya biba bifite impamvu nyinshi. Amaso ashobora kuba aboneka cyangwa se hari ukundi bigenda, ngira ngo wumvishe yuko hari ibindi, hari za mashine zashyizwe zifite software zaguzwe amamiliyari n'ubu ngubu zitarabona abazikoresha. Urumva rero ibintu biba ari byinshi kandi nta kundi nyine ubugomba kubyakira. Nuko nta kundi twinjiye mu kiganiro uzindukanye ijambo, tugiye kugaruka ku kibazo kigendanye n'umusaruro w'amata ariko gishingiye ku kuba aborozi b'amata cyangwa abagemura amata usanga amakoperative bagemurira amwe n'amwe atinda kubishyura, bo bakabifata nk'aho bambuwe. Impamvu bifata nk'aho bambuwe, iyo twinjiye muri koperative Kora Mworozi yo mu murenge wa Mukarange, aborozi cyangwa n'abacunda b'amata bagiye bayoherereza amata bagaragaza yuko mu mwaka w'2018 hari amafaranga agera kuri miliyoni 22 bagombaga kwishyurwa, ayo mafaranga ntibayabona. Ibisobanuro bahawe na koperative nuko rwiyemezamirimo bagemuriraga bamujyanye mu nkiko, ndetse urubanza ruraba koperative iramutsinda ariko ayo mafaranga ntibayabona. Muri uyu mwaka wa 2021 uyu munsi bari gushyuza amafaranga yo mu kwezi kwa gatatu n'ukwezi kwa kane agera muri miliyoni 18. Kugeza amagingo aya, perezida wa koperative Kora Mworozi witwa Bajyinama Joseph Mukasa agaragaza yuko urubanza rwabo ruri mu nkiko na rwiyemezamirimo bohereza amata ariko ayo mafaranga nabwo ntibari bayabona. Hari koperative Kogiyagi ya hano mu murenge wa Byumba, naho hagaragara aborozi bagemuriye amata koperative kugeza amagingo aya bishyuza amafaranga, nabo ntabwo bari bayabona amafaranga batanze y'amata. Nuko bihagaze ibijyanye n'aya makoperative muri rusange. Muri studio turaza kwakira Ntiziryayo Anastase, ni umuyobozi w'akarere ka Gicumbi wungirije ushinzwe iterambere ry'ubukungu. Vice Mayor, reka tubanze tubahe ikaze muri Suzara Dishingiro. Murakoze cyane, turabashimiye kutwakira. Musuhuze n'abanyagicumbi muri ibi. Murakoze, turabashuhuje abaturage bacu b'akarere kacu ka Gicumbi kandi tubifuriza amahoro y'Imana kuri uno munsi wa gatandatu. Mwumvise yuko turi kumwe na Vice Mayor ushinzwe ubukungu mu karere ka Gicumbi, ariko kandi ku murongo wa telefone turaza kuba turi kumwe na Bajyinama Joseph Mukasa, ni perezida wa koperative Kora Mworozi yo mu murenge wa Mukarange, araza kudusobanurira birambuye ibijyanye n'iki kibazo. Abaturage baduteze amatwi nabo baraza kutwoherereza ubutumwa bwabo banyuze kuri 0789905811. Aniho baraduhamagara batwohereza ubutumwa kuri 0765551722. Naho ngaho bari buze kudusanga. Ndukanye ijambo kigano kigiye kugaruka ku kibazo cy'ubwambuzi bukunze kuvugwa mu makoperative yakira amata y'aborozi. Tugiye kubanza kumva amajwi y'abaturage bakoreye cyangwa se bajyanye amata muri koperative Kora Mworozi yo mu murenge wa Mukarange, ubundi tuze kugaruka mu kanya tunakira ubuyobozi bw'akarere ka Gicumbi bahagarariwe na Vice Mayor ushinzwe ubukungu. Reka twumve aborozi ubundi tuze kugaruka mu kanya. Njyewe ndi umucunda, nagemuyeyo mwe mba abaturage
mba katana amafaranga y'ejo heza ndanaya verisa ndishyura ndimo n'inguzanyo ntibigera bambwira ko badufite ikibazo cy'amafaranga ndangije guhemba bimaze amezi abiri miliyoni 1,700,000 niyo nahembye babaranyambura bakora igishoro mu mafaranga yacu kandi twe ntacyo badufasha kuri banke bari kutwishyuza amafaranga twarayahembye dufasha n'abaturage leta iratubwira ati abaturage muhashyire muri ejo heza tubyumvikana n'abaturage tubashyira muri ejo heza turanabishyurira amakopi turayafite baratwambuye rero bakoresha nk'agasuzuguro barangiza bakatubwira bati nta bushobozi dufite bwo kuba twabahemba ku ideni turimo umushoramari wacu yaratwambuye kandi ibyo twe ntitubizi babeshya ngo babahaye sheke zitizigamiye ibyo byaseke twe ntibitureba kuko uwo bahaye amata niba ari umuntu bumvikanye nawe ku nyungu zawo ku giti cyabo ntabwo tubizi ubwo twewe icyo turi uyu munsi bari hafi yo guteza ibyacu kuko tumaze amezi guhera mu kwa gatatu tutishyura biri kungiraho ingaruka kuko ndi nko mu bwihisho no kuri banke ndi gutashwaza y'ubunyangamugayo kuko ubu ntanguzanyo bama kuko nararenzwe bari kumfagitira bari hafi no kuza guteza ibyanjye kandi ufite ahantu najya mu yamata kandi bo bakora banahemba nk'ideni bandimo ni ukuvuga bakoresha igishoro cyanjye ni ikibazo twagiranye ku karere tujya no ku murenge tubona twewe baratwishe ku bugome nk'aho twabuze abaturengera njye nasaba ubuyobozi ko bwabwira iri karagiro rikaduhemba rya koperative kora mworozi kuko ubushobozi babufite bakora kandi banahemba niba nta bushobozi bafite bakaba bahagarara kuko ntago umuntu yaba ari gukora ari guhemba ngo akubwira ngo yarakwamba ariko njye nagaruka inyuma bavuga ati nubwo bavuga ngo Cristal yarabambuye yabambuye nubwo baburana nawe ariko ibi byuma biri hano biri gukorera hano bimwe ni ibya Cristal nimba byibuze icyuma kimwe cyakodeshwa icyuma gikonjesha cyakodeshwa yenda amafaranga nk'50,000 ku kwezi ayo mafaranga bagiye bayafata make bakagenda bishyura umworozi make ingaruka byangizeho ni ndende ni ukuvuga ngo njye nari mfite intego yo kuba nakura wenda inka zirenze ebyiri hanava ku nka imwe aba nazamuka nanjye nagira wenda n'agafamu kuko natangiye mfite imbaraga kandi numva mbikunze ariko magingo ndi wa muntu ukiri hasi ntabwo mvasha no kwigurira umwenda kuko nimva ntashoboye no kuba nahaza abana cyangwa se kuba nabarihira mitiweli izo ni ingaruka zigenda zigaruka ugasanga umuntu ashaje nta kintu ageze intego afite hari ahandi yashiriye njyewe ikintu ubu nasaba leta yakagombye gushishoza ikareba ese iyi koperative kwikora umuturage agemura amata arahembwa ku gihe hari ikintu ari kubasha kugeraho ariko njyewe ku rundi ruhande batinjiye muri komite y'iyi koperative ngo basesengure barebe imikorere yabo ni hahandi bazasanga hari abazamuka kuko nimba hano umukozi wahakora ahembwa aho kugira ngo hitwe ngo hari MCC ariko itagize icyifasha abaturage bayifunga tukitwa ko twabuze isoko aho kugira ngo tuvuge ngo dufite isoko kandi tudahemba hari abo twari twarayahaye nk'ubu hariho nk'umuntu njyewe wanyishingiye w'umucuruzi noherezayo aborozi bakajyaho bagafatayo nk'ibintu andi mafaranga twari twaragujije muri banke none kubera MCC yatwambuye ntabwo twabashijwe kuyagaruzwa ubwo rero wumve ko muri banke bari kutubaza ubwo rero turumva ko koperative yareba uko ibigenza ikishyura tutitaye kubwo umushoramari bashatse yabambuye abo ngabo na bacundabo bagemura amata kuri koperative kora mworozi mbere yuko tuza kwakira perezida w'iyi koperative twemere ko tuganira ku murongo wa telefone turajya twakire umuyobozi w'akarere ka Gicumbi wungirije ushinzwe iterambere ry'ubukungu bwana Ntezeryayo Anastase bisime usibye iyi koperative kora mworozi iri kuvugwamo iki kibazo iyo murebye muri rusange mu karere ka Gicumbi na karere twavuga yuko kari mu turere tuzi imbere mu kugira umukamo mwinshi w'amata ariko nanone akagenda agarukamo ibijyanye n'amasoko ishusho akarere ka Gicumbi gafite mu bijyanye no kwishyura aborozi babagiye muri amakoperative atandukanye amata ni iyihe murakoze cyane mbere na mbere reka tubanze tunashime tubashimira cyane nka radio ishingiro kuri uno mwanya mwamuduhaye kugira ngo tugaragarize abaturage dushinzwe ibyo tubakorera tubagaragariza ibihari ndetse n'ibisubizo ku bibazo baba bibaza mu by'ukuri
Mbere na mbere turabashimira abaturage bacu ko bitabiriye gahunda ya gira inka bakitabira korora bikagera ku musaruro mwiza aho kuri ubu twishimira ko tugeze kuri litiro 171 ku munsi urumva turi nitwe karere ka mbere mu gihugu kugira umukamo mwinshi nuko babyitabire kandi babikora neza ibyo rero kenshi biba bisaba ko nanone tubonera wa mukamo isoko ni muri iyo mpamvu dufite za MCC zigera kuri 20 harimo 10 za cooperative ya Chip hari nayo yakira n'umukamo mwinshi usanga bisaba ko nabo bashakisha isoko rya yamata baba bakiriye kuri urwo ruhande rero akaba hari abacuruzi abaturuka hirya no hino mu gihugu za Kigali baza bakajya bafata wa mukamo bakagenda bishyurana n'amakoperative hari amasezerano baba baragiranye hakaba kutayubahiriza bamwe bakajya mu manza mu buryo butandukanye iyo turebye za MCC zose nkuko twavugaga ni hafi ya bose bagiye bagira ibibazo byo kwamburwa nabo bacuruzi bagiye baza gufata amata muri rusange mu minsi ishize twarabaruye tureba amadeni baberewemo za MCC usanga ziberewemo amafaranga agera kuri 162,000,000 1,933,341 byabaye ngombwa ko tubahamagara dufatanyije ubuyobozi n'amakoperative tubasaba ko baduha urutonde rw'abantu bababereyemo imyenda tuganire nabo tumaze kubahamagara ku matelefoni tubabaza ese umwenda we y'ikoperative murawuzi bamwe bati turawuzi abandi twarishyuye tuti none ubu muzaze tuganire nabo yego turebe niba koko harimo ibyo bibazo harimo abaje ariko abandi ntibabashije kuza ariko nabazaga bamwe bakaza bafite n'impapuro zigaragaza wenda ko bishyuye abandi bakagaragaza ntazo bituma tubwira ko noneho bibaye byiza bakwishyura kugira ngo babashe gufasha ya makoperative nayo babashe kubaho icyo gihe nyuma yaho tuganiriye habashije kwishyurwa 21,000,000 n'174,404 n'ubundi bivuga ngo haracyari 139,999 gutyo akiri mu madeni ibi rero bituma nanone haboneka ikibazo kuri ayo makoperative cyangwa se za MCC mu kwishyura ba borozi baba bagemuriye amata ugasanga rimwe na rimwe biratera icyo kibazo nabo bakagaragaza ibyo bibazo bafite ariko hari ibyo twari twasabye tubasaba ko nabo mu buryo bwo gukora amasezerano bakwiye kuyakorana ubwenge kugira ngo baba abantu batazagira kuko hari naho bajya mu manza yego ahenshi bagiye batsinda ariko hari naho wabonaga ukabona nta masezerano meza afatika bafite tubasaba ko mu gukora n'amasezerano ahubwo byaba ngombwa bakajya bashima n'akarere kugira ngo kazajye kabona uburyo ugakurikirana ba bantu kuko akenshi babaga barayakoze tutabizi ariko wajya gukurikirana ugasanga urakurikirana ibintu udafiteho amakuru mu makoperative bigaragara dufite uretse iyo ya mukarange murimo muvuga ejo bundi nibwo bari mu rubanza na rwemezamirimo biracyakomeje yabahemukiye nyuma kandi mu gihe twari tuganira twabonaga barimo bakorana neza ubwo rero dutegereje ko urwo rubanza rwarangira tukareba niba yakwishyurwa ariko hari n'abandi bagiye batsindwa bajya kwishyuza ntibikunde harimo n'iriya bavugaga Crystal Industry yarambuye ariko aho yambuye barabarezi barabatsinda babatsinze none mu kujya kurangiza urubanza muhesha w'inkiko abura icyo yaheraho ngo abe yarurangiza nabyo ukabona ni ikindi kibazo gikomeye cyane kuba watsinze ukabura uko wishyuza amafaranga yawe nabyo bikaba ikibazo rero turacyafite amakoperative akibereyemo imyenda borozi muri no minsi iyo urebye hagira amata ifite umwenda w'aborozi igira hafi 27,000,000 babashije kwishyuraho 9 akaba asigaye 18 urumva nazo ni nyinshi ariko wareba mu madeni nabo batugaragarizaga bababereyemo agera hafi 31,000,000 nabyo ukabona biragize ariko ba rwemezamirimo babahaga amata benshi twagiye tuganira bati twarishyuye tubabwira ko bajya gushaka izo mpapuro bishyuriyeho bakazizana baba batazizanye batagiye mu nkiko ko tuzabashyikiriza natwe izindi nzego ariko ubwo ni ku ruhande rw'ubuyobozi ariko tukavuga tuti uwanze kwishyura ku neza we bazajye mu nkiko nyine babe baburana bareba nka Nyagatoma bafitiye MCC ya Nyagatoma bafitiye aborozi agera kuri 1,800,000 bagomba kuba babishyura Kamashangasha bafitiye aborozi agera kuri 1,600,000 ni hafi ya bose wareba n'ubu ku mukamo
hari abatarabasha kwishyura amezi nk'unka za yakibu kwezi kwa gatandatu barakwishyura hari naho usanga haba babereye amezi abiri muri no minsi mbese ubwo bagenda bishyura buhoro buhoro ko bagenda babona amafaranga tugenda tubikurikirana yego kugira ngo tugire ariko wenda njya gusoza hano kuri iki gice icyo twabwira ibibazo byo birahari turabikurikirana turafatanyije n'abamakoperative ariko tukaba turimo twizeza n'abaturage bacu b'uburozi bacu ko bya bibazo twageraga kugira ngo bigiye kubonerwa mu gisubizo nituba twimaze kwibonera uruganda rwacu kwa perezida wa Repubulika yatwemereye kandi rurumugeza heza inyigo iri kurangira dutekereza ku cya kibazo cy'isoko kitazongera kutugura tuyajyana muri abo babihemu bakunda kutwambura ahubwo tukazaba tuyakoresha hano iwacu muri Gicumbi n'uruganda ubwo uraza kuza kuruduha amakuru wenda nyuma yaho tumaze kumva ibijyanye na nibyo aba baturage bavuga tujye kuvugana na perezida murakoze naye amafaranga n'ubundi mukasa urihangana uje kure ya radio yawe yego urihangana uje kure ya radio yawe murakoze aya mafaranga n'amafaranga koperative n'amafaranga akomoka kumata koperative yakiriye yaborozi yego y'ukwezi kwa gatatu n'ukwezi kwa kane muri uyu mwaka ubusanzwe rero koperative yakira aborozi batandukanye hari aborozi bazana amata kuri MCC abandi bakayazanirwa n'abacunda nyine hanyuma rero nyuma yuko tumaze kuyakira twari dusanzwe dufite umukiriya wacu uwe mukiriya witwa nde Gacondo Steven yego twatangiranye nawe ku itariki eshatu z'ukwezi kwa karindwi bibiri na makumyabiri hanyuma amata ngo twayatwakiraga mu buryo busanzwe akatwishyura yego noneho bigeze kuri ariya mezi ukwa gatatu n'ukwezi kwa kane bigaragara ko kutwishyura bitagenze neza kuba bitaragenze neza rero nuko ubundi yagomba kujya atwishyura buri mu minsi irindwi noneho mu bucuruzi bw'amata rero iyo bigeze muri ariya mezi urebye kuva mu kwa kabiri usanga ku isoko ry'amata amata ntabwo aba agurishwa neza nibwo yatangiye kujya atwishyura gake gake kuko andi mezi yose yari yaratwishyuye nta mworozi tubereyemo umwenda ndetse nawe ubwe atatubereyemo umwenda hanyuma ubwo nibwo byageze muri ariya mezi y'ukwezi kwa gatatu bitangira kugenda gake ni ukuvuga ngo ibyo kutwishyura ntiyagenda atwishyurira igihe nibwo bigeze ku itariki ya mbere y'ukwezi kwa kane nibwo twifuje ko twanavugurura amasezerano bitewe n'uko twagendaga tuvugurura amasezerano buri mezi abiri uko akenshi iyo dukoze amasezerano akamara igihe kirekire bikunda gutera ibibazo nibwo buryo twari twaremeranyije kujya dukora amasezerano buri mezi abiri ubwo rero bigeze ku itariki ya mbere y'ukwezi kwa kane nibwo nawe yatugaragaza ko afite ikibazo cy'uburyo ku isoko bitagenda neza bati rero ubwo kubishyura kenshi biri gutinda ubwo n'ukwezi kwa gatatu byumvikana twari dutangiye kumucanaho umuriro tumubwira tuti twebwe twishyure kenzene ya mbere y'ukwezi kwa gatatu nawe ubwe rero batiriho byaba byiza kubera ko amafaranga natwe bisaba kuyegeranya no ku isoko bitagenda neza bayemera kuduha amasheke kugira ngo n'ikindi kwa kundi yatwishyuraga buri cyumweru bidafunda ariko n'ikindi gihe twaba dukeneye amafaranga twajya kuyabikuza kuri konte kuri banki yakorana nayo ya Kopedu ukiri aho yabahaye sheke zizigamiye zitazigamiye ok yaduhaye sheke ntabwo twari kumenya ko zitazigamiye kuko ni sheke yasinye ariko bitewe n'uko nawe ubwe nyine asanzwe afite uburyo akorana na banki twebwe aratubwira ati rero igihe cyose mwaba mukeneye kuba mwajya kubikuza amafaranga mwazajyayo bitewe n'uko ku isoko bitagenda neza bitewe n'uko ariya mezi aba ameze
ni bisanzwe ukaba umukamo w'amatuba wiyongereye hanyuma rero ubwo nibwo natwe twasimo tuvugura amasezerano kuri icyo gihe ubwo rero nyuma nibwo ku itariki 28 urumva amasezerano twayakoze ku itariki ya mbere y'ukwezi kwa kane twifuje ko n'ubundi twajya kubikuza amafaranga kugira ngo turebe ko twakwishyura aborozi ku itariki 28 z'ukwa kane ku itariki 28 z'ukwa kane ubusanzwe rero nk'uko aborozi bo byari bimenyeye ko tubishyura neza igihe amafaranga igihe cyose iyo hari amafaranga turabishyura nibwo rero twagiye kuri banki ya Copedu dusanga tugezeyo dusanga nta mafaranga ari kuri sheke no kuri konti na yari ahari ku itariki 20 yari yayabikuje ubwo rero yari yayabikuje ku itariki 20 na zingahe ku itariki 20 nibwo we yayabikuje nibwo yayabikuje tugiye kuri 28 dusanga yayabikuje ku itariki 20 ubwo rero cyo kwashyira dukurikirana ubwo banki nayo ubwe yahise imuhamagara ihamagara seka abakiriya abantu bahaye sheke ko baje kubikuza amafaranga icyo gihe ntabwo yahise anitaba telefone icyo gihe byasabye ko bitabaza umwishingizi we nyuma cyakora aza kubitaba abitabye nibwo habayeho kumubaza ese abakiriya abantu bahaye sheke bari baje kugura amafaranga bati nibihangane ubwo washyiramo nuza iminsi ine iminsi ine kuvuye ku itariki 28 bati icyo gihe amafaranga nzaba rwose nayo bashyireho bayabikuze ngo icyo gihe nk'umucungamutungo wacu wari ushinzwe ubushinzwe gukurikirana ibijyanye no kwishyuza nibwo icyo gihe yaje kugarukayo ndetse tunarenzamo iminsi ibiri nibwo ku itariki enye banki nka Copedu yemeye kumuterera kashe nka sheke zitazigamiwe muri make ubwo rero ubwo byumva igihe twatwarijesha abaturage uburyo wo kubishyura ntabwo kigeze cyubahirizwa ikinongeye kandi ni uko ubundi kwezi twebwe iyo twishyuwe iyo amafaranga hari duhita twishyura urumva tukaba turimo tugira ngo twishyure ukwezi kwa gatatu ndetse tunabaheho n'ukwezi kwa kane ubwo ibyo byose biba biradindiye none mukasa iyi sheke Gacondo Steven yari yayibahaye mu kwezi kwa kangahe mwebwe mujya kuyibikuza mu kwezi kwa kanga twebwe ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa kangahe kwezi kwa kane amakuru avuga ko bari bayibaye mu kwezi kwa gatatu ntabwo ari ukuri ntabwo ari ukuri ibyo binagaragara ndetse no mu masezerano tunafitanye kugira ngo byumvikane akenshi bititwa ko twari dusanzwe tuzibite none mukasa ko bayibaye ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa kane kandi ko Gacondo yari ababereyemo amafaranga y'ukwezi kwa gatatu kuki mwahisemo kujya kuyibikura ku itariki 28 z'ukwezi kwa kane mugasanga amafaranga yarayavanye ku itariki 20 z'ukwezi kwa kane mwebwe icyo gihe cyanyuzemo kuki mutabikoze kandi yarasanzwe ababereye imideni icyo gihe hari amafaranga yari arimo atwishyura navuga ko y'ukwezi kwa kabiri kuko ay'ukwezi kwa kabiri yarasanzwe ari nabwo yari kuyatwishyura muri icyo gihe kuko nayo ntiyari yakayarangije neza icyo gihe arimo akatwishyura miliyoni ebyiri akatwishyura miliyoni imwe 500,000 ni ukuvuga ngo icyo gihe kugeza ku itariki ya mbere y'ukwezi kwa kane ndetse n'iminsi mike ukurikiye warimo aduhaye amafaranga y'ibirane byari byagiye bisigarayo ukwezi kwa kabiri kuko ni nabwo twanaguhembye ukwezi kwa kabiri niyo mpamvu tutahise tujya kuzibikuza dutekereza ko twajya kuzibikuza kuko twari turimo anatwishyura n'aya mbere agenda yakurayo ku buryo byari gukora ko mujya kuzana kashe zanyu kuri banki kandi yarabahaye sheke ku buryo byari gukuraho ko mujya kuzana amafaranga kuri banki kandi n'ubundi ni amafaranga yanyu mwarimu yafitiye uburenganzira kuba yari ari kubishyura nibyo ntabwo bikoraho ko n'ubundi ayo mafaranga mwagomba kujya kuyafata icyo gihe n'ubundi ni nacyo kibazo yarimo agaragaza urumva
amisi urumva harase kuva ku itariki ya mbere kugeza ku itariki ya mbere kwa kane harase imisi hafi igera kuri 28 icyo genda ni nabwo natwe ubwacu urumva twatimo tuhahemba tunahemba uko kwezi kwa kabiri hanyuma anagaragaza buryo kino ku isoko bitari kugenda ari nabyo twatumye byatumye aduha izo sheke atubwira ko n'ubundi araza kuba yashyizeho ayo mafaranga urumva ko ari nayo yashyizeho ku itariki 20 nabwo igihe twakagiyeyo dusanga yakuyeyo aha rero mbona twe tutarakererewe kubera ko n'ubundi iwe ubwe tujya no kuvuga n'ayo masezerano tunabishyiramo kugira ngo tuyavugurure turebe uburyo kitwakwishyurwa neza yaragiye agaragaza icyo kibazo kiri ku isoko ariko none igihe twakagiyeyo dusanga nawe yarashyizeho yakuyeho. Okay, kugeza ubu ngubu bihagaze he kugira ngo dusoze. Okay, ntabwo byarangiriye aho ngaho. Urumva nka banki ubwayo ikimara kureba izo sheke ikazisuzuma igasanga n'ubundi hari sheke zitazigamye ikazi teraho kashe. Ubwo byasabye ko natwe twitabaza urwego rw'ubugenzacyaha. Nibwo baje kumufata n'ubundi abazwa impamvu atanga izo sheke ubwo yaje gufatwa ubwo bigeze ku itariki ya mbere y'ukwezi kwa gatandatu nyuma y'uko afashwe nibwo kwaje kumenya ko bamurekuye bisaba ko natwe dukurikirana ikibazo kuko hagati aho ngo bari baje badutumije nk'ubugenzacyaha kugira ngo huzuzwe dosiye imukurikirana nyuma rero kwaje kwitabaza urwego rw'ubushinjacyaha kubera ko arirwo rwari rufite dosiye baza kutubwira ko bamurekuye by'agateganyo ariko azakomeza gukurikiranwa ari hanze kugeza kuri iyi saha nta mwanzuro wundi baraduha nuko batubwira ko bakimukurikirana ari hanze muri make nuko bihagaze. Abashinzwe koperative mu karere ngo bari babagira inama y'uko mwajya mu bigo by'imari mukorana nabyo mukaba mwafatamo amafaranga mu kwishyura abacunda nyuma mukazakurikirana ikibazo cyanyu na gacondo mwigeze mubikora cyangwa mwabonye bitashoboka? Biriya biragora byakabaye twakanabikoza kenshi ndetse no kuba tuba turi mu bihe byo kwishyura abatubereyemo umwenda ubundi twagombye no kuba tunabikora mu rwego kugira ngo tunoze serivisi duha aborozi ariko imbogamizi tugenda duhura nazo ni uburyo ufata umwenda ariko bitewe n'imiterere y'isoko ugasanga kenshi wa mwenda no kwishyura ushobora kuba ikibazo ngira ngo iki kibazo cy'uko tutishyurwa ni imiterere y'isoko uburyo isoko rihagaze n'abaguzi bayo uko babyitwaramo bityo rero kuba tutarahise dufata icyo cyemezo birumvikana hari inzira bigomba kunyuramo kuko ni koperative ntabwo ari umuntu ku giti cye icya mbere hari ukuba uko isoko rihagaze rishobora gutuma uvuga uti uyu mwenda ndawufasha ndawishyura icyo ni icya mbere icya kabiri nka koperative igiye gufata umwenda hari inzira binyuramo hari urwego navuga rugomba kubyemeza ndashaka kuvuga ekisitansi kandi mu bihe turimo ntabwo twemerera kuba inteko zaterana ubwo rero hagati aha ngaha nka koperative kugira ngo tubashe kuba twakwishyura umwenda mbere na mbere ni ukubasha kumenya cyangwa kumenya umwanzuro w'umuntu uriya mukiriya wacu Gacondo Steven wafashwe kuko si amafaranga yaba ari ahandi si amafaranga yaba yarashowe mu bindi ahangaha rero kubishyura navuga ko nka koperative ubwayo kuri iyi saha nta bushobozi yahita ibona ariko icyo tugikurikirana bya hafi ni ukugira ngo tube umwanzuro kuko urubanza rukiri mu nzira zarwo nibura igihe twaba aho rwaba rugeze n'igihe n'umwanzuro waba umaze gufatwa twahitwa twakurikirana turebe uburyo ki twakwishyurwa natwe tukishyura aborozi hanyuma natwe ubwacu rero ku rwego nk'ikibazo mwarimu mbaje kijyanye n'uburyo twafata umwenda
uyu munsi ntabwo navuga ngo byapfa koroha bitewe n'izo nzira mvuga nari mvuze ubwo buryo bubiri bugoranye hari mbere na mbere uburyo bwo gufata icyemezo gifata inguzanyo icya kabiri n'imiterere y'isoko ariko imiterere y'isoko yo havuga nti bitewe n'uko n'umukiriya wacu tuzi neza ko ahari ari mu Rwanda twamushyikirije agomba kugera bari baramufashe dushyikiriza ikibazo cyacu aho cyagomba kujya asanga rero guhita dutekereza inguzanyo nonaha twaba dusa naho tugiye kugereka ibibazo mu bindi ahubwo ibyo twabitekerezaho nyuma yuko tumaze kubona umwanzuro wabuturutse ku rwego rw'inkiko kuko ndabona ariyo bigana uko aribyo byadufasha natwe tukorerwa nka koperative ya reka tugushimire cyane mukasa murakoze yego oni perezida wa koperative ko numva ibibazo ari byinshi urumva ikibazo cya mbere cyavutse n'ibigendanye n'aya matariki sheke we avuga ko bayimuhaye ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa kane kandi igomba kubikuzwa bigera ku itariki 28 bari bwo ajya kwibikuza asanga rwemeza mirimo ku itariki 20 amafaranga yari yamaze cyane icyo numvishemo habayemo uburangare icyo numvishemo kuko umuntu yaguhaye sheke ufite koko ubukene ufite umwenda w'abantu yakabaye ahita ajya gufata aya mafaranga kugira ngo yishyure babaturage babereye mu umwenda umva rero gutegereza asa nkaho yagiyemo haburaga iminsi itarenze ibiri kugira ngo ukwezi kurangire sheke imaze ibyumweru bitatu bine ni igihe kinini aha hantu rero byatumye abagemuraga amata muri koperative abona kangononwa muri koperative bavuga bati ibintu biri kuba bameze nkaho hari ibintu bari kudukinga hagati ya rwiyemeza mirimo n'ubuyobozi bwa koperative bagendeye ku miterere y'iki kibazo kuko umuntu niba amubera imiterere ryo mu kwezi kwa gatatu n'ukwezi kwa kane akamuha sheki ntajye kuyibikura kugira ngo ajye kuzana amafaranga ahereza abanyamuryango cyangwa bamugemuriye amata ahangaha bamwe mu bagize bagiye mu mata baravuga ati ibi bintu ntabwo tubyumva kuko nta n'ubwo ari ubwa mbere byari bitubayeho ya reka twumve ibitekerezo bya vice meya uko yumvise uko bimeze ese nta kuntu twari kubijyanira na kubyiyagi kugira ngo aze kubijyanira hamwe abijyanira reka tubanze noneho twumve inkuru twakorewe na Louise Mukantagengwa muri kugiyagi kugira ngo noneho aze kubifatira hamwe umwaka urenga nta kitwa ifaranga w'aborozi babona mu gihe ngo batigeze bahwema kugemura amata yabo ku mucunda witwa Mutumye Nkeri Minati n'ibyabagize ingaruka ku mibereho yabo ya buri munsi ndetse no kugaburira inka bikaba bikomeje kubagora igihe cyagera ukwezi kwashira amafaranga tukayabura tekereza kujya umara ukwezi wigwa wahira ukoresha umukozi nta kintu ubona ngo uhembe wa mukozi nawe ugure uwo munyu n'isabune ube wakwihahira ibyo ngibyo byose tukagenda tubigiraho ingaruka ibintu byadushimisha ni uko amafaranga yose twagiye tugemura ayo mezi yose bayaduha tugeze aho tuguma kugira icyizere ariko azagera aho arakayaduha si tubizi ubwo turacyarindiye umuntu wahaga akazi ko kwahira urabona kwahira ujyana ikidipe nko hejuru hariya ukavuga ko uzamuhemba ukwezi gushize ukwezi kwa mbere ugashira ntumuhembe ukwa kabiri ugashira nako ntumuhembe hakaza no kwa gatatu nako ntumuhembe si ukwigendera ya nka yawe nimba zari ebyiri ugurisha mimwe nkaha ku mabutike ubona iyo watse ideni ukwezi kugashira ntujye kwishyura ejo ugenda wikandagira Umutumye Nkeri Minati aborozi bashinja kubambura avuga ko nawe iki kibazo cyaryozwa koperative ya kugiyagi yamwambuye nakiraga amata y'aborozi nkagemura muri kugiyagi nkabagemura ukwezi kugashira bakatwihanganisha ngo barayaduha ntibayaduhe aborozi bakaguma bakanyihanganira bakanzanira amata amezi atatu gageze baravuga ngo ntabwo bazongera kunzanira amata bajya kuyashira ahandi kubera yuko bamvanyeho icyizere wumve ko banavuga ko nabambuye noneho ngiye ikintu ni kugira ngo ubuyobozi bunkorere nuko bwanyishyuriza ayo mafaranga nkakemukana n'aborozi nkabaha ibyabo twagerageje kuvugisha umuyobozi wa koperative ya kugiyagi mubasha nkwaya Isaac tubwira ko ari mu nama kugeza ubwo hashize iminsi itatu ntacyo atangaza yego nitwa Louise Mukantagengwa umukozi wo kuri radiyo ishingiro
nanye ndavugana na perezida wa Kugiyagi ariko ndi mu nama buri cyagatoya nacyo bazuba murambira. Umuyobozi wungirije wa koperative ya Kugiyagi Mukansanga Josiane avuga ko iki kibazo gihari kandi ko cyatewe no kwamburwa cyakora arasobanura ikigiye gukorwa ngo bishyure aborozi. Ubu ibintu bimeze twaradufite umukozi ushinzwe gushaka isoko niho wajyaga no gushaka abo barwemeza mirimo noneho ubwo nyuma mu minsi yashize RC yadukoreye ubugenzuzi usanga hari amafaranga nyine atarishyuwe ati nabo bahise bagira gute babajyana umuntu uza mu nkiko rero nyine biracyari aho mu minsi yashize nibwo twagiye turi kugira ngo turebe aho bigeze. None ko mukiri mu nkiko abo baturage muzabishyura iki ko numva muteganya kubishyura vuba cyangwa ari nako mubizeza? Ni ukuvuga ngo iyo tubonye amafaranga bake twishyura tugenda tugabanya umwenda. Ubwo bushobozi bukava he? Bukava mu mukamo urabona dufite kantine ikodesha niyo batwishyuye hariho bake twishyura bityo tugenda tubigenza kuko nta handi twakora ubushobozi. Twagerageje gushaka nimero y'umwe mu bakurikiranwaho kwambura koperative ya Kugiyagi nk'intandaro yo kwambura aborozi iyo twahawe dusanga itari ku murongo. Aborozi abarirwa muri 30 nibo bataka kwamburwa na koperative ya Kugiyagi litiro z'amata zigera ku 2,638 zibarirwa mu mafaranga angana na miliyoni 1,638,000 agiye kumara umwaka urenga abwirwa ko bazishyurwa kugeza n'uyu munsi nta kirakorwa ahubwo guhera ku mucunda kugera kuri koperative bitana ba mwana kugomba kwishyura umwenda babereyemo aborozi. Yes onero bize mukana gengwa sobanura imiterere y'ikibazo cya koperative Kugiyagi hano muri uyu mujyi no bagaragaza ibibazo bijyanye na ba rwiyemezamirimo. Ni ikibazo rero gikomereye aborozi kuko buriya byabyo byose ntawe uyobewe yuko inka ihenda kugira ngo ibashe kubona wa mukamo wifuzwa. Ni nacyo kibazo kigenda kigarukwaho cyane batise kwishyurwa gute kuko iyo ugiye no kureba urumva yuko ibintu hafi ya byose ba rwiyemezamirimo bambuye bajyanywe mu nkiko ubwo ngira ngo biraza vice mayor aza kutubwira n'iki n'igiteganywa kuko mukanya yaragiye gukomoza ku by'uruganda ngira ngo na yatubwira ese kuri ibi bintu bijyanye no kuba ba rwiyemezamirimo batwara umukamo w'abaturage batishyura neza hari izihe ngamba tutarinjira cyane ku ruhande rwo kuba habone ku ruganda vice bengira ngo nicyo ngicyo mwakomozaho uruganda rwo duse nkaho turwirengagije gato kuko ngira ngo nituza kuruvugaho turaza no kureba yuko atari ubwa mbere ibijyanye n'uruganda rw'amata mu karere ka Gicumbi bivuzweho ndetse rimwe bakanashaka aho rugomba kujya ariko ntirugaragare bivuze ngo ntibyaba igitangaza n'uru nguru rutabonetse ariko noneho ni izihe ngamba zihari kugira ngo uruganda rwo ruzaboneka. Reka twizere ko ruzaboneka nkurikije amakuru avugirwa mu bushorishori bw'igihugu. Uyu munsi turabara ibyo dufite ariko ubu ngubu uruganda ni uruganda ntabwo warwubaka umwaka umwe ngo rube rurangiye. Yego, reka turebe ese muri uyu mwaka turimo ndetse n'uwo undi wo wararangiye harimo guteganywa iki kugira ngo ba baturage noneho bakomeze bagaburire za nka ariko zitange na wa mukamo wifuzwa ariko no ku ruhande rwabo nabo bafitemo ya murakoze cyane ngira ngo nkuko tumaze kubyumva murumva ko dufite n'iyo ibibazo uko ariko nkuko nari nabibabwiye twarahuye tuganira n'abayobozi bari ya makoperative cyangwa se za MCC hari hanabonetse ba rwiyemezamirimo bake baje kutuganira kuri ibyo bibazo by'amadeni babereyemo amakoperative yacu turimo turwana no kugira ngo turebe ko bakwishyura. Mu bibazo byaje kugaragara twaje gusanga imiterere y'amasezerano baba bagiranye na bariya ba rwiyemezamirimo ntabwo yari imeze neza kuko twasangaga bafitanye amasezerano mu kwishyura bashobora kwishyura nyuma y'ukwezi
nyuma y'ukwezi ukwambura buryo abayakwambuye menshi ku mata n'amafaranga menshi cyane dusaba ko iyo minsi nayo yagabanywa akajya yishyura byibuze niba ari buri cumweru bishyure cyangwa se buri minsi 15 kenzeni icyo gihe bituma n'aba baturage bafite umwenda bishyurwa vuba ariko igiye gutegereza ni naho mbonye akabazo kuri iyi sheke niba kuko ariko bimeze harimo ikibazo niba ari iminsi 15 twari twemeje muri ya minsi 15 kugeza kuri 28 yakabaye yarayishyuye n'abaturage barabonye amafaranga yabo ariko ubwo ni ikibazo ikindi twabwiraga ko wakora amasezerano kuko hari aho twasanze batangaga amata na rwiyemezamirimo nta n'amasezerano bafitanye ibibazo byinshi twabibonye muri iyi koperative ya Kogiyagi ari naho twabuze uburyo twishyuzamo amafaranga uretse umugabo umwe witwa Mutamba niwe watwemereye ko abafitiye amafaranga 100,000 ahita anayishyura mu gihe bamwe bangaga kwitaba nk'uko banze kwitaba n'umunyamakuru ariko hari n'abatubwiraga ati twararangije dufite n'impapuro tubasaba noneho kwegeranya begeranye impapuro zose zigaragaza ko bababereyemo umwenda tuzarebe duhuze n'izabo nabo bagaragaza ko bishyuye turebe icyo kinyuranyo cyaba gisigayemo ariko bisa naho na n'ubu kigoranye kugira ngo biboneke ikintu bita kubika impapuro z'amasezerano hagati y'uwo mugiye guhisoko ryo kubatwarira amata twakibonyemo ikibazo gikosowe twabonaga byaba igisubizo ikindi twavugaga ni ukumenyesha ubuyobozi natwe tukamenya ninde uri kudutwarira amata iyi koperative ku buryo niyakwambura yarakoze amasezerano natwe tubizi tunahari bishobora wenda kumutera n'ubwoba ariko usanga babikorana iyo hirya bakwamburana ugasanga ikibazo tukimenya ari uko imanza zabaye imanza nacyo twakibonyemo ikibazo gikemutse gutyo cyaba mu ngamba nziza ariko ibindi nyine ni ugukomeza kuvugana n'ubuyobozi bw'amakoperative nabo mu mikorere yabo akagira igihinduka akagira igihinduka kuko barimo barafasha abaturage barimo barafasha abanyamuryango babo bakabaye nanone babakorera neza mu rwego rwo kugira ngo bya bibazo bibe byagabanuka izo ni ingamba z'igihe gito dufite twafashe ariko z'igihe kirekire nyine nk'uko mwabivugaga turimo turashaka ibisubizo hari n'ibindi byoroheje turimo dukorana na yakibu twayihuje na RDDP na BDF bategura umushinga ku buryo bakwagura kariya ka inite gato gatunganya amata ko mu rukomo ndetse tunabemera ko twabashakira inzu hano mu mujyi bakaba bava ku 3,000 batunganya bikagera ku 10,000 tukareba ko hari andi mata twajya twongeramo y'abaturage yabuze isoko ibyo byose turimo turashakisha ndetse hakazamo n'ubundi buryo turimo tuvugana kandi twabonye n'ubuyobozi bukuru bw'igihugu bwarabishyigikiye cyane uhereza amata ibigo by'amashuri uhereza amata abantu bakorera ahantu hatandukanye twavuganye n'uruganda rwa Murindi rutwemerera ko n'abari abasoromyi 50 yaba amata 50 akaba igikoma bakajya bavanga ku buryo twabona aho tugurisha henshi hatandukanye yego ubwo ni ibisubizo tuba dushaka ariko kugira ngo tubashe gukemura cya kibazo cy'amata gihari abaturage baba babuze wenda aho bajyana kuyagurisha ubujyanama abashinzwe koperative bahayira koperative ubwo navuga abashinzwe koperative mu karere harimo uko bashaka amafaranga bakabanza bakwiye bagakemukana n'abacunda bo bagakurikirana ibibazo bya ba rwiyemezamirimo ni n'inama navuga ko atari ubwa mbere itanzwe ku makoperative aba yarambuye abayihaye serivisi ariko kugeza magingo aya abikunda kuvugwaho rimwe cyane katubanze twamamaze tukareka mu kanya tugushyireho ingamba bashoboraga gushyiramo na 1,000,000 bitewe n'ubushobozi bafite ariko rwa ruganda tukarugiramo uruhare runini rugaragara ubwo turaza gutangira natwe kwigisha tureba uko twabikora n'abandi ariko babishaka bose bazashoramo yagarutse ku kintu kijyanye no kuba nk'akarere gakwiriye kwinjira mu bijyanye n'ubucuruzi bw'amata kuko ngo hagaragaramo ibijyanye n'amanyanga ndetse navuga yuko RC ikwiye kuba yazi gakorera ubugenzuzi amakoperative y'aborozi harimo ibibazo bijyanye hari n'imicungire mibi y'umutungo nuko nari mbivuze nyine aho bigaragaye direct duhita duhamagara rasiye bagafatanya na bano n'uri ushinzwe amakoperative kugira ngo baturebere kuko ikibazo cyaba kirimo bivuze ngo n'ahandi tugenda twumvise akantu turagira kimwe no mu masako n'ahandi hatandukanye duhita duhamagara ariko biriya bya finance byo byagiye muri BNR niyo duhamagara ariko turabahamagara kandi bakaza kumva tuzagira dufite n'abagenzuzi bwite bacu kandi uw'itegeko ryaroroshye ritwemerera natwe kuba twakurikirana uburyo ubu numva nta kibazo aho hose azajya ntagaragara ibibazo turajya tujyamo turebe ariko cyane cyane twegera ubuyobozi tuganira mu buryo bw'imicungire y'aya makoperative y'aborozi bacu turi mu kiganiro uzindukanye ijambo tugiye kwakira abantu bake kugira ngo dusoze turaba muraduhamagara kuri 0789 95 11 11 ibitekerezo byanyu turabyakira
Na dushingira lo? Wakigira hirya nyakira amajwi yawe. Wala mse? Ngagiye. Ushora ko kutweza ni no butumwa bugufi. Hello? Hello? Hello, mara kutweza. Ngara mse? Yego wereni? Pero aborozi ni barehe kuno bafashwa. Urumva ni mworozi ageze hataka ko n'umushumba rw'umushumba yamuguze kandi umushumba hembwa nizo nkakoraho. Urumva bagerageza bagafasha abaturage bakajya bahemberwa igihe ariko nk'uko umuvandimwe yanditse uriya message n'aborozi ubwabo bamenye ko abo bana bagenda biranga ibyasi ntabwo ari byiza bajye bamenya ko uko gemura akeneye amafaranga ariko n'uwo mwana akeneye amata kugira ngo ajye abona amata abo ava mu rugo noneho amata ajya ayabona agenda gusa ntabwo ari byiza abo bantu rero bakuru b'amakoperative ntibageragereza abaturage babo bagemurira kuko amafaranga bayabona kubera ko umworozi yashyizemo imbaraga kugira ngo inka ye ibone umukamo nawe amuha akazi urakoze cyane wereni murakoze nawe Uyu yitwa Liliane ngo ari muri Haiti ntabwo nzi niba gicumbi ifite Haiti twabashimiye ku nsanganyamatsiko mwatuzaniye imbaraga nizishyirwe mu kubaka uruganda ariko no kwishyura umwenda babereyemo abacunda batawirengagize kuko bawirengagije baba bari gukemura ikibazo ariko banateza ikindi Hello Oui mwaramutse mwaramutse neza Imana ishimwe cyane Murone Yego murone Kwa lero reka mbabwiza ukuri. Sige kizi zigini tumishuzi kureli mbwa kamisi. Ikiru chambe ama tarakeni wena beshi. Kandi yo ya jie mbujo bugize wezi nize muganda ba nungibu baba pichize. No ya nungibu batanje kuwa mbwa baje kuzaya shirakuri gatasi. Kwa kundi bagenda baya zereza mumuhanda. Ubwumva byaba bibaye imbogamizi kumva mu karere harimo inenge guhura n'abantu bazereza amata aba ari ugusubira inyuma rero ikintu kiriho nibemeze kimwe bajye bamenya ngo agemuye ugejeje ayangaya mu kwezi baramuhaye n'uwo yabuzende inka zitetse amenye ngo ziyotetse ariko yabonye amafaranga yego aba murakoze murakoze cyane murakoze ngira ngo kwezi ko ni nakwinshi wa Yesu Christophe Shangasha mudugudu wa Runaba ntihagire igikorwa iyo cooperative yishyira aborozi bayigemuriye amata kuko ni ikibazo gikomeye kuba batarishyurwa amafaranga yabo bitewe n'imvu n'umuntu ahura nayo ashaka ubwatsi birababaje Hello yego turakumva ugira hirya nyakira amajwi yawe haragiye zeru 7 9 5 1 8 11 ukaduhamagara cyangwa sukohereza Hello turakumva ya ndi mukarange ku icyo kibazo mwavugaga burya nubwo muvanga abana ntabwo bababonye amata ntabwo ariyo mpamvu urabona niba ufite uwo mukozi koko nubu turagemura amata twamara kugemura amata n'ubwacu bisimu bwabyo tugataha twinunuzira aho ugasanga bamwe abo bacunda nibo bakize aborozi turakenye n'uwo mukozi ari kugenda ari nakura ubujura wababwira haratwambuye ese baratwambuye niba umbwira ko umuntu yagemuye agashyira mu cyuma cyizewe yaragize ejo hashi ukwezi kwagera hagati amata yapfuye aba yapfuye ariko dusobanure neza abacunda bakize bate ni ukuvuga ngo nk'ubu ngubu ari bituma mwaduhaye iby'ubucuru abafite indobo yiwe uragenda byanga bikunda nkanjye wenda ngerageza kugemura litiro 5 ku munsi ubwo ni ukuvuga ngo mu gitondo niba ntwaye igice ku mugoroba bakaba ntwara igice byanga bikunda mu kwezi nta n'igihe namenya n'ubwenge bagemura nta n'igihe mu kwezi byibura baza bakubwira ngo amata yapfuyemo kabiri iwende yarenge yarakubwira ngo yapfuyemo rimwe kandi wabaza ugemura kuri ya kibu wareba mu ibyo bihe ugasanga amata ntiyapfuye ahubwo ni uko dukeya baba batugeneye tugasanga baduhemba muri ya yandi bagiye bagira iki batwiye hanyuma mwebwe iyo muramutse mugeze nko kuri ya kibu bayajyanayo mugasanga ayo mata atarapfuye kandi umucunda akakubwira ngo yapfuyemo rimwe bigenda gute
kandi twe dufite namakuru no kuba ngo baratangira ngo wambwate se mwayagaruye wenda mukayadukata mwayatugarurira natwe tukabyaza masoro tworoya magurube reka da ibyo ntaga bikubwira kandi tuba tubizi neza ko banayaturuza bakashyira abantu boroye ingurube banayatuzanira yiko ngo yarapfuye andi babogesha yarahindutse cyati tukongera tukayagura nako igifaro kigura 200,000 warangiza ugasanga rero nezanyu ngo bwitebo bifitiye kandi umucunda niba nagiye muri litre 5 acishamo umurongo wagiye mu 10 agacishamo umurongo n'uwagiye mu imwe agacishamo umurongo ugasanga rero twe babukundika tubihombera amahubwa abacunda nabo bayakiga uburyo bakora muri twe ntitubizi nitwe tubihombera mu twe tworoye yego nakoze cyane tujye kwakira umuntu hatita tujye kwakira umuntu ngo kubona kwa telefone kugira ngo tusose ikiganiro ndabona amasaha agiye 0789 mirongo icyenda na gatanu cumi n'umunani cumi na rimwe alo Daniel Karivajare ryanterura muri Nyankenke abo borozi nibishyurwa kugira ngo bahembe abashumba alo alo ndakumva waramutse neza ninde tuvugana Vestina wa Nyagasigati yego Nyagasigati igitekerezo cyawe ni ikihe vesti okay reka tunamusoreze uwo nguwo katwakire hano hello yego etisa mwaramutse mwaramutse neza yego apene gashari mera nk'isano yego apene okay kamaze mbashimiye ku kigano mwasoze uyu munsi aya ko nka kandi ntanga igitekerezo urebye koko ikintu kijyanye no kwambura ku borozi ugasanga byafashe indi ntera ukura ugasanga nk'umworozi agemuye amezi atatu nta guhemba nta kubona amafaranga yego kandi yenda ugasenda arabugura ese cyangwa se ahemba afite umukozi ahemba ugasanga ni ikibazo ugasanga umukozi umwe arivuma yenda bayana yirukana avuga ati banze kumemba amafaranga ugasanga mugize ingaruka ikintu basaba koperative ishinzwe iby'amata yego ni njye ibyo irembye cyafashe umworozi nabasha kumvikana na wa mushumba umuragira amatungo icyo kintu batagikoze rwose ibyanga byafunda amatungo menshi yaharengana bitewe n'iki na wa mushumba yuko akivumba akagenda ugasanga nazo zigize inzara rimwe na rimwe mwakoze igitekerezo cyane cyane icyo ngicyo mwakoze cyane uyu yavuze ati umworozi agiye mu kwezi kose nk'itariki eshanu z'ukwezi kwa nk'itariki zirindwi z'ukwezi kwa gatanu akazabwirwa ko amata yapfuye ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa gatandatu haciyemo ukwezi kose urumva nacyo ngo kiba ari ikibazo ibitekerezo byagiye bitangwa visi meya dusoza ni mubigire umurongo mubihaho kugira ngo abaturage bakeneye mesaje y'ihumure ijyanye no kwamburwa kwabo bikunze kubaho bamburwa n'amakoperative murakoze cyane ngira ngo nsubiye kuri kimwe cy'imibare nababwiraga ni litiro 865 ziriya ngo ntizisigara ku munsi mu miryango ni ku munsi tutava tugira nanone n'iki ubwo ni nayo akoreshwa kenshi mu rugo wenda bakanywa abana bakagira gute ku bijyanye rero n'abacunda nababwiye ko nabyo turimo turwana no kugira ngo tubikurikirane turebe ko twagize umurongo kuko n'ibi bijyanye no kuvuga ngo amata yapfuye ubwo ni communication bakwiye kubimenyesha hakiri kare kandi koko niba byagenze gutyo umuntu akabimenyeshwa amakoperative n'ay'abanyamuryango aborozi ni nabo banyamuryango b'amakoperative nta n'impamvu yo kutabaha amakuru ku bintu bibareba ni ibyabo ibindi byo by'ubugenzuzi birumvikana tugomba kubikora nk'akarere dufatanyije na kiriya kigo cy'igihugu gishinzwe amakoperative kugira ngo tubikurikirane hanyuma cyo tuza kuganira n'ubuyobozi n'ubundi dukomeza kuganira nabo ni ibi bijyanye no kubambura kwambura abaturage cyangwa se gutinda kwishyura tukwiye kuba twakongeraho umuvuduko bakajya bishyurirwa ku minsi mike ugereranije n'iyo bishyurirwagaho ko nanone kutinda ni no ku bibazo bigenda biza biba byinshi byatuma na za nka turimo tuvuga koko zititabwaho uko bikwiye ngo zitange wa mukamo twifuza muri rusange no turakomeza kubashishikariza gukomeza korora neza ariko turwara no gushaka cya gisubizo kirambye twavugaga cy'uruganda rw'amata hanyuma ibindi bibazo byose nk'akarere tukaba tubizeza ko tuzakomeza kubikurikirana mu rwego rwo kubishakira ibisubizo peter si ibyo sibwo igisigaye ni uko nyine za emusisi zigerageza zongera ubunyangamugayo mu mikorere yazo yego aho kugira ngo abaturage babashyira amata birwe babonamo ikindi kintu
hanyuma ze aya makoperative nyine za MCC nazo zigomba kumenya yuko ziri mu bucuruzi ntizigire ntizibangamira abaturage bakamenya niba umuturage amuzaniye amata nabo kubera ko bari mu bucuruzi umuturage hari ibyo yashoye na ya koperative bigomba kugira ibyo ishora kugira ngo wa muturage nawe abonemo inyungu ubwo ndavuga niba bavuze bati ni ukujya muri banki kugira ngo mufate amafaranga mwishyura abaturage mwafatiye wa mukamo nibyo kuko umuturage nawe ashobora kuba yaragiye muri banki kugira ngo agure bya biryo bya yanka ahembe umushumba n'ibindi ariko banza amatata gifa cyane nabonye abantu rwose none ubu message zitaje ari nyinshi bafashe ingamba ubundi ubanza biryoshye cyane wajyaga wumva buri munsi amata ngo yagiye aranagaruka ariko ubu ngubu ntabwo bikibaho ngira ngo ushize mu kiganiro na Yakibu yatubwiraga yuko icyo kintu bagikemuye kubera ko biguriye ngira ngo imodoka zibasha gutwara wa mukamo kandi zikagutwarira ku gihe rega ubundi ikibazo gihari nyirizana ni iki ni hagati communication hagati y'umucunda n'umworozi kuko ari n'igihe usanga cooperative iri safe nta kibazo ifitanye n'abacunda bazanya amata ariko ubunyangamugayo buke bw'abacunda n'aborozi ugasanga nabwo bubaye ikibazo aho na wakunda kuvuga ikibazo yareka dusoze ikiganiro cyacu twari turi kugaruka ku bijyanye n'ibibazo bimaze iminsi bivugwa mu makoperative amwe namwe bivugwa yuko yambuye aborozi ayashyiriye amata ubwo twizere yuko iki kibazo wenda kizakomeza gushakirwa umurongo Vice Mayor mwakoze cyane turabashimiye murakoze Peter nawe reka ngushimire ku mwanya wigomwe urakoze cyane Pasi reka nawe mushimire iki kiganiro abaturage bazongera kugikurikira ku wa mbere kuva saa 3 za mu gitondo mukomeze mugire ibihe byiza.